bafite ibyo byiringiro kuko aribo bazakubona, hahirwa abafite ibyo byiringiro kuko aribo baturije muri wowe, hahirwa abafite ibyo byiringiro kuko aho bazaba ni heza, hahirwa bari muri wowe kandi baruhukiramo, hahirwa abakwemeye bakakwakira ukaba muri bo. Iki ni igitondo kidasanzwe, ni igitondo cy'umugisha kandi ni igitondo waturemeye kugira ngo tukishimiremo. Dushimye data ko ari umutunzi w'imbabazi kandi ari umubyeyi mwiza, izina rye rihabwa icyubahiro. Akakanya rero turanezeye kuko data yongeye kuturemera undi mwanya udasanzwe, umwanya w'agaciro gakomeye. Turanezerewe muri uyu mwanya, turashima ko data ni mwiza kuko twongeye kubona igitondo kandi kidasanzwe, igitondo cy'umugisha, igitondo cy'umunezero. Data turagushimye kuko ari wowe ukwiriye. Duciye bugufi munsi y'ukuboko kwawe, tukuzamuriye icyubahiro kuri ko uri umwami. Reka isi yose n'ibyaremwe byose bivuge gukomera kwawe. Data burakeye kandi bukeye, nta kiguzi twishyuye, bukeye ari neza n'ubuntu bwawe. Turagushimye kandi ushirwe hejuru ya byose. Data, iki gitondo reka dufata akanya tuzamuye impamvu utubaraho gukiranuka, utajya utubaraho gukiranirwa, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Iyi niyo mpamvu ituma twitwa abana bawe, nta yindi mpamvu nuko wadutangiye igitambo k'ishungu, watanze Kristo araza amena amaraso twitwa abakiranutsi. Duciye bugufi muri iki gitondo kuko twongeye kwibuka ineza yawe, ibyo wadukoreye. Data ni koko birahambaye, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Tumaze iminsi dutandukana n'abacu, bakatuvamo bakagenda ndetse bakiri bato atakindi bazize, ahubwo bazize ku gihe kigeze nyine bakagenda. Iyo ni impamvu yatumye abacu bagenda, turababura ndetse turiyakira, agahinda n'umubaro byadufashe biza gushira, nubwo umutima ukubitaho tukababara. Aka ni akanya kadasanzwe, akanya k'umugisha twongeye kubona kugira ngo tuvuge imirimo ihambaye iyo wakoze kuva na mbere. Isi yose n'abadukurikiye muri iki gitondo dufatanyije amashimwe, turavuga ngo data uhabwe icyubahiro kuko utajya wirengagiza abawe kandi ushyirwe hejuru ya byose. Turagushimye kuko uri umwami. Njye ubwanjye ndi ibihamya bihamiriza abandi kuriho kandi ukora. Ubwanjye ndi ibihamya bibwira abandi ko data akora na n'uyu munsi agikora kandi ari muzima ndetse iteka ryose. Nta kindi cyari kuduha amahoro mu isi kuko abantu benshi baragenda barushye, ariko twamenye neza ko iwacu aho tujya nta muruhubayo, nta ntimba, nta mubabaro, ahubwo abaho bose baguwe neza. Iki gihugu tuzaturamo umuntu wese yagira amatsiko yo kucyumva no kukibamo. Amaso ibyo atigeze abona nibyo tuzabona, ibyo amatwi atigeze yumva nibyo tuzumva. Data, nyemerera uyu mwanya tukuramye kuko twasobanukiwe kuko twamenye neza ko nta mubabaro ubayo, nta gahinda kabayo. Benshi bararira mu isi, benshi buzuye umubabaro, ariko aho ngaho tujya nta kurira,
nta gusuhuza umutima. Ibyago byose tubona mu isi bizasigara, ariko aho tujya ni heza, aho tujya nibwira ntihaba amanywa, ntihaba ijoro, ahubwo hahora hari umucyo. Yesu niwe mucyo. Data, iki gitondo turifuza kuzamura amashimwe, turifuza kuvuga imirimo ikomeye wadukoreye bikomeye, amaso yacu arabibona. Wadukoreye bikomeye, amatwi yacu arabyumva. Dufasha akanya turavuze ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Twamenye neza kuri data mwiza, uri papa mwiza, uri data mwiza, turi abana bawe, turi abo watoranije, turonka mu gise cy'amaraso yawe. Data, niyo mpamvu tudafite guceceka, kuko twamenye neza ko kuba tugufite ari bwo buzima. Ijambo rirambwira ngo ubugingo butabonye Imana buzapfa, ariko twamenye twebwe ko tutazapfa, tuzabaho iteka, kubera ko data twitwa abana bawe. Turi mu isi bitera umubabaro, turi mu isi bitera agahinda, kuko abo twakundaga baragenda ntibabe bakiriho, ariko uyu mwanya nta na kimwe kitubuza gushima. Imitima yacu iciye bugufi izamuye icyubahiro cyawe. Iki gitondo turasenze, iki gitondo turinginze, iki gitondo buri wese aciye bugufi ngo asenge, nawe uciye bugufi usenge uri kunyumva. Uyu ni umwanya wo gusenga, ukisengera, ukisengera, ukabwira Imana uti nibutse imirimo y'amaboko yawe, nibutse ineza yawe, nibutse kugira neza kwawe, nibutse ko wambeshejeho, nibutse ko wangaburiye, nibutse ko wanyambitse, nibutse ko wankijije indwaye, nibutse ko wanteje intambwe nkabasha kwiga, nibutse ko wampaye umuryango ntawufite, nibutse ko wangejejeho ngomba gutura ntari mpafite, nibutse ko wampaye icyo nkora ntari nyifite, ndibutse ko ibi byose nabiheshejwe nuko ndiho ndi muzima. Menshi hari ubwo bumva ko babigeraho ku bw'ubwenge bwabo, nibyo koko. Menshi bumva ko babigeraho ku bw'imbaraga bafite, ni jambo, nibyo. Ariko Imana niyo yonyine yaguteguye kugira ngo ubashe kubigeramo, ubyicaremo. Nuko wari muzima, abantu bari kwicwa na kanseri, abantu bari gupfa batunguranye, umuntu arafatwa n'umutwe ejo agapfa, umuntu arakora impanuka agapfa, abantu bakibagirana, tukabaherekeza tukagenda tukifotoza tugataha, tugera mu rugo twamwibagiwe, akagenda uwa akagenda, nawe ni kuzagenda. Niyo mpamvu aka kanya ukwiye kubwira Imana uti ndibutse, nibutse na runaka ko yagiye, ngewe ndiho atari uko nawe mfite ijambo rikomeye, ngewe ndiho atari uko nawe mfite akazi gakomeye, atari uko nawe mfite amafaranga, atari uko nari mwene runaka, ndiho kubwira ineza yawe, ndiho kubwira urukundo rwawe, kuko nanabayeho kubera wowe, n'uwo munsi ndiho kubera wowe, ariko nibutse ko hari aho nzajya batarira badasuhuza umutima. Tubona mu isi bizasigara, aho tujya nta byago bibayo, nta gusuhuza umutima. Jambo rikambwira ngo tuzabaho mu mahoro, tuzabaho mu mudendezo, kandi tuzabona ibyo amaso atigeze abona, tuzumva n'ibyo amatwi atigeze yumva. Aho ngaho nta kurira, nta gusuhuza umutima. Uyu ni umwanya mwiza, ni umwanya mwiza wo kuzamura icyubahiro cyawe, umwanya mwiza wo kuvuga ibikomeye wakoze ku buzima bwacu, tukabisangiza isi muri rusange.
tukavuga tuti da turi mwiza icyubahiro kibi cyawe mitima yacu iciye bugufi turakwemereye turagushimye turaguhimbaje kukuru umwami ibyo tubona byose mu isi tubirebesha amaso rimwe na rimwe tutafite icyo tubikoraho hari ubw'isi dukenera twatekereza icyo kuyibwira n'icyo kuyiha tugasanga ntibishaka ntishaka kubyumva kubera ko abantu benshi bararangaye nyamara Dawidi avuga amagambo akomeye kunyigishe kubara iminsi yanjye kugira ngo mbashe gutunga umutima w'ubwenge uwuhe mutima w'ubwenge wa mutima wibuka gushimiraho data wa mutima ukwibutsa kukureye gushima ineza ya buri munsi kubera ko hari icyo wabonye data turi mu isi ari ubwo dufatwa n'umubabaro kenshi tugafatwa n'agahinda abantu benshi bakiheba ntibabone ubuzima ntibabone gukira ntibabone uko bizagenda ariko nezezwa n'uko ibyo byose ubibona nezezwa n'uko byose ubireba kandi ukaba ufite igisubizo izina ryawe rihabwa icyubahiro nezezwa n'uko uba ufite igisubizo cy'ukuntu biri bugende urakoze data kuri mwiza izina ryawe rihabwa icyubahiro ubona ko adafite ubuzima ubona ko atari bubeho ubona ko atacyo atunga akakira mu buryo atari yiteze izina ryawe rihabwa icyubahiro urakoze data izina ryawe rishyirwe hejuru duciye mu bihe bikomeye duciye mu bihe bigoye duciye mu bihe biruhije aho umuntu wese yumvaga umutima umaze kwiheba abantu benshi bumvaga imitima yawe imaze kwiheba ariko turashima ko uhagaranye natwe ukaduhagararaho izina ryawe rihabwa icyubahiro abacu bararwaye urabakiza ushirwe hejuru kubera ko benshi babyifuje bikabananira no kubivuga no gushima uhabwa icyubahiro ko tubonye n'uyu mwanya wo gushima iki ni igitondo kidasanzwe data igitondo wari ufite agahinda wamweretse imbabazi zawe ushirwe hejuru iki ni igitondo benshi bari bababaye ariko bahagararaho izina ryawe rihabwa icyubahiro iki ni igitondo benshi bari birukanywe mu nzu ndiho ndasengana n'abantu bahuye n'akababaro gakomeye ariko kabahagararaho izina ryawe rihabwa icyubahiro iki ni igitondo benshi bafashwe n'umubabaro udasanzwe urabakiza iki ni igitondo benshi bakoze impanuka urabarokora iki ni igitondo abantu buzuye umubabaro baterwa n'imiryango urabakiza izina ryawe rihabwa icyubahiro iki ni igitondo tugushimye data kuko twamenye neza ko ushoboye kandi niko kukabikora amaso yacu akabibona ushyirwe hejuru ya byose turagushimye kuri Imana turagushimye kuri umubyeyi mwiza turagushimye kuri igitangaza
turagushimye kushoboye ntakikunanira. Iki ni gitondo kidasanzwe, gitondo benshi batabonye ariko twitwakibonye. Uri kunyumva muri iki gitondo, fatanya nanjye tuzamura amashimwe y'Imana, tuzamura imirimo yayo, tuvuge gukomera, tuvuge n'ineza yayo. Kuko uyu munsi kuba turiho n'ubuntu bw'Imana atakiguzi twe twatanze. Data rero akwiye gushimwa na buri wese. Buri munsi abantu bararira, buri munsi abantu bahura n'akaga, buri munsi abantu benshi babura ibyishimo, bakabo bafite agahinda gakabije. Ariko dushimye Data ko twemereye kuba iki gitondo turi bazima. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Data, dusengeye abarwayi bari mu bitaro, ubagirire neza, ubakize, ubahumurize, ubasange, ubereke ineza yawe, kuko ari wowe wenyine wabagirira impuhwe, ari wowe uza akababaro kabo. Data, tuzirikanye abafite agahinda baryamye mu ngo ariko bafite umubabaro, ubagirire neza, ubagire neza, borohereze kuko bari kubazwa n'umubiri. Data, uyu mwanya hari benshi bigunze batabona iherezo ry'ibyo barimo, ariko ni wenyine ubasha gushyiraho iherezo. Urakoze kugize neza igihugu cyacu, ukomeze kutwagurira imbago no gushyigikira buri wese uhereye ku mukuru w'igihugu, umuntu wese ushyigikira imishinga ye, kandi ni koko ushyigikira imishinga ye kuko ari umuterankunga mukuru dufite. Urakoze kubw'uyu munsi, urakoze kubwongeye kutwereka igitondo kidasanzwe ku buzima bwacu, kitigeze kubaho, kitazongera kubaho. Reka umuntu wese aruba muri business, aruba mu bushomeri, ubuzima bwose umuntu arimo muri uyu mwanya, akazi kose umuntu ari gukora muri uyu mwanya, reka umuntu wese yumve ineza yawe ikora ku buzima bwe. Buri wese umuhe ihumure rikwiranye n'uko ahagaze, kuko buri wese agutegerejeho ihumure. Urakoze kugize neza, kandi urakoze kubisobanuye. Icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo, urakoze. Amen. Ramutse neza shuti, igitondo cyiza aho muherereye, igitondo cyiza cy'umugisha. Ndabashuhuje mwese, mbifurije umugisha w'Imana, mbifurije kugubwa neza, kandi ndasaba Data ngo akomeze kunezeza imitima yanyu. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Shyirwa hejuru ya byose Data, kuko uri mwiza, kandi shyirwa hejuru ya byose. Ndagushimye kuri umwami, ndagushimye kuri umwami, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Data, yagize neza rero, nanjye umutima wanjye uramushimye.